ubwo nimvuga ibiyobyabwenge bijyana n'ubusambanyi. Yego bibyo bibangamira urubyiruko nibyo bya mbere. Nibyo bya mbere. Yes. Ubundi ikintu cya mbere umuntu aba agomba kwirinda nk'urubyiruko ni ikigare, kubera ko ikigare ushobora kubura umwana wa pasiteri ariko wajya mu kigare ukisanga wanyoye inzoga nyamara wari umuririmbyi muri ADPR. Iyo unyoye inzoga rero n'ubundi wisanga n'ubundi ndumva ngo inzoga n'ubusambanyi birajyana. Iyo wagasomye mu masegonda urasinda, mu masegonda ugaterera isaro ubusambanyi, mu yandi masegonda sayifirisi na sida bikagusingira, mu yandi masegonda ugahita usamba. Byaba byiza rero agasembuye mugasabiye cyangwa se tugasabiye abasenga n'abasara kuko na gasimba poisonous. Ryose ryari ryanjye wahitinze wari wamenetse ibyibyo by'akaga. Ibyibyo by'akaga. Ndabahamagara ariko nyina wa Yezu waragowe we wakuvugishaga nadita mugimiza ba ariko hari nashonje bro. Twatangiranye iki kiganiro ukaba ugishoje wamwumvishe ni boyfriend nk'ibisanzwe ariko reka abasezere neza nk'umuhanzi nk'umusizi. Yes, naraye ndose ndori ndoro ngaho ngondira disundori yo ndoro kuko iyo ndoro ndora darling niyitumitiyo yagahago kinda yanjye bandende twajya gukina gahinde ntinkudonda donde nk'inkoko ya dendo mo bebe ndashaka kundubika mu kiyaga kandi ukandoha nta miyaga ndogana imbaraga nk'uwinjaga sinjya mushandi byiringiro rage nanabigambira imbere y'imbaga ndakubaga niyo wabungana n'imbogo mo bebe nituba turi gukora urubyaro ibintu arabaribye ubu nibye pyinyuye nta mbyiro kuri ngewe imvugo niyo ngero ndashaka ko tubyinana nk'imbyine ebyiri gusa nukurure mwiza urakabyara ubyaranye nanjye shahimwe. Yes, ingura kabyara ubyaje nkaha nanjye reka nkubwire nti nkubyo nkubwire unyumve kuko ibi bintu biramvuna nkundira unyumve rwose ukunda apfukamye amavi yanjye yabaye nk'ayihene ukunde ukore subscribe ushare commentaire kugira ngo tujye duhorana muri kino kiganiro utazajya kandi wumva ayo wengewe. Yes, nongeye kubasuza mbifuriza amahoro y'Imana mwe mwakoze subscribe kuri Angelique Web TV nkubwira nti wewe wakoze subscribe ukaba udahwema gukurikirana ibiganiro byacu reka nkubwire nti amafufu amafaranga agufurebe nge muri kureba imbere ya kamera kuri mikoro ni wa muhungu wanyu Dani kitatire cya mutabazi rutarimba n'ibinyoma intore idatoragura amayugi imbere ya kamera kuri mikoro twafite umutumirwa reka tugirane ikiganiro ariko mbibutsa neza ko hari itangazo ngira ngo nshisheho rya How Move Limited ifatanyije n'Inziga Foundation aho ari umushinga waje kuzamura abahanzi nyarwanda. Mu by'ukuri wowe niba uri kuri iki kiganiro ukaba hari umuntu wumva ko afite impano yo kuririmba tumuhaye ikaze mu Nziga Foundation How Move Limited. Ugomba gutanga amafaranga 15,000 uwo muntu yarangiza akagukorera video na audio ubundi ukazatsindira igihembo cy'amafaranga 500,000. Reka nsuze uno musore wacu biteze ni fresh umeze neza ndashima Imana. Presentando kuri Angelique Web TV. Nitwa boyfriend Patrick Patro w'imitoma nkaba nyiri mitoma muri city gutigiti noti ndiniti natomoreye junior giti na wansobanura atari giti ambassadeur wa Equity nadutse kubw'imodoka ya VWT ninjye gitipe cy'agatima ex wanjye ni muheto ni yansabye amavuta ahubwo yanguriye moto amaze kungurira moto mwitura kunsura ghetto mwituye kunsura ghetto yanga kunsura ghetto yanze kunsura ghetto nanjye mitamubwira ngito igitipe cy'agatima n'imiterere mitamukatira ubundi umwe mu batipe bateye nk'ibitera ariko bakatiye umutoto uteye kuri ya nka muheto ndi igitipe cy'imiterere abandi batoto mufatireho mberetse ibituza ni nk'ubusitani gusa disi na satani aho batetseho nkatirayo kubera yukenetaye mu mbandi butamire ndo umuhungu wa rugaba ugaba kandi akagabira ntawe umugabira uganza ati yambaje ingabo akaba umugabo nyamugabo we bigango bitagira ingano ndo umuhungu w'umuhanga aho bahunga sinjya munganega impangu mpangara murenzi impinga sinjya munga muhahagi nubwo butaho ari nkatoyi ariko ninjye muhungu mwiza umwiza mwese mwise umwere ntabimwirana n'umwate wo kumwaza ndo mwamutari umwana mparana nimwemwe ninjye mwarimu w'umwarimu wa mwarimu n'umwari wa wamimwe kwitama
guma amata guhamye urankomye ufu nanjye nivuge ikitatire cya Mutabazi rutarimba n'ibindi ariko se arasimbogo hano arabajene hano hanze baba bakatutunushaho banyuma bakadutanga njya mbabona kabisa bakagukotoza ariko manu urankomye ngo niwe ngo mutipe ngo wakatiye muheto ninge gitipe giteye nk'igitera ariko cyakatiye umutoto uteye kuri ya nka muheto ariko igitera abantu bakunze banjerike igitangira ngo ni cya kindi kirya imineke kikunda imineke rero isura yanjye ni nk'igitera ariko nakatiye umutoto uteye kuri ya nka muheto kubera iki buryo mugatiye urumva nyine urwego ndiho nurwe kuko mutari muberanye se ni mwari muberanye cyangwa ni kwakonde uvuga utereka nemeri urumva niwe wanshakaga niwe wagushaka nge ndangije ndamukatira kandi we yanguriye moto kuki atagwaye V8 yanguriye moto as gift rekuma amaze kungurira moto ndebe icyo kumwitura kubera ko byose yarabifite ndakibura ndamubwira ngo azansure muri ghetto yanze kunsura muri ghetto nanjye mpita mubwira ngito toka wewe muheto toka wewe muheto atata muri ghetto ariko yaragize ubwo badango muri ghetto butura hasi naga ari bose wari watura hasi mbo ndi imanzi uri imanzi kandi ntabwo nzapfa kumanzuka umuhungu w'imanzi yes oya ntabwo ndi umuhungu umuhungu ni uwagumiwe ariko bakunze banje ariko bitandukanya umuhungu n'umusore yego batandukanye mbona ukuvuga ngo guhera kuri 30 gusubiza hasi kugeza guhera kuri 18 kugeza kuri 21 aba ari ingimbi 21 aba ari ingimbi ubwo yitwa mbona ukuvuga ngo abo ngabo nyine abara abakira abana ariko abo nyine ingimbi nuko barakoresha iryo jambo ariko nyine urumva hasi y'inunza hasi ya 18 aba ari umwana sibyo akagera mu magimbi umwana w'umukobwa n'umwana w'igende urumva mbese guhera kuri 18 by'umwihariko guhera kuri 18 kugeza kuri 30 aba ari umusore yego mbese aba ari urubyiruko aba ari umusore n'ubundi urubyiruko ni guhera hasi gusugeza ku myaka 30 yego so rero guhera ku myaka 30 gusubiza hejuru ngo aba ari umuhungu ubwo umuhungu guhera kuri 30 kugeza uzamura iyo ugeze kuri iyo myaka utarashaka baba warabaye umuhungu ese ubundi bawumva umuhungu yagakwiye gushaka afite imyaka ingahe igihe cyose abone igihe cyose yumva byifuza yes boyfriend nk'umuhungu wa ukuze uvuga ati uyu muhungu arakuze yego ni umuhungu bumeze gute ku buryo uvuga ati wa muhungu urakuze ugomba gushaka ni umuhungu bumeze gute umuhungu ugaragara by'umwihariko nk'umugabo kandi akiri umusore ku buryo nyine hari n'ukuntu umutipe yambara ariko yakwambara ryose yakwambara byose ukabona ko ari umugabo pe busore butamugaragaraho boyfriend ntandukanyiriza insoresore n'umusore ngovuga ngo insoresore by'umwihariko insoresore abari n'ibandi insoresore abari ibandi yes kubera ko ntabwo bavuga ngo twafashe abasore baravuga ngo twafashe insoresore insoresore byanga binoga aba ari abasore ko n'ubundi ntabwo baba bafite imico yabo iba yaracuye ubwo none izo ni insoresore yego umusore n'ubundi nanjye ndi umusore yes niba ndiye bavuze umusore utawumva njyewe yes bwira abanyarwanda bavuga ati abantu bari kuri boyfriend mujya mubona hano iyo uri inyuma ya kamera boyfriend bameze gute ndi quiet bya hatari yes ndi umuntu utuje bya hatari ku buryo nyine ushobora no kugira ngo nago mvuga ikindi kandi ndasenga nizera Imana ni gute wisanze aha hantu gukora ibinkora video ya mbere nayikoze maze kubura umubyeyi w'umumama by'umwihariko yego yes nkoze aka video ka mbere mbitewe n'akababaro mbona kararebwe nkora kandi ndoro nimba abantu mwibuka video nakoraga kera zuzuza habaga ari z'umubari nyinshi so yabaga ari situation n'ubundi nabaga ndimo yes tumye njya kure cyane uyagaruka igera umubyeyi wawe wumvisha umeze gute muri buno buzima birababaza biranagora kubyakira
ku buryo niyo ugeze kuri achievement na urishima ariko wakwibuka yuko umubyeyi wawe adahari nyine ngo ube wamuturiye achievement n'ubundi ukongera ukababara ntabwo bijya bikuvamo. Yego. Hari umubyeyi wari wabona kugeza ubu ngubu waba warakurutiye umubyeyi mama wawe byibura warahuye nawe yagukoreye iki? Biragoye ko hari umubyeyi wasimbura umubyeyi wawe ariko baragerageza uko bashoboye. Bo baragerageza. Yego. Nta urabona mu by'ukuri gukora ku mutima uvuga ati uyu mubyeyi amaze ku mutima kabisa mbona yansimburira mama. Nawe biragoye ko yagusimburira mama wawe nibyo ndi kuvuga. Ahubwo nyine ahubwo abantu abagira neza barahari. Kuvuga uti uyu nguyu nyine ngiye naje guhura n'umutipe ntabwo arashaka. Yes, bamwita Irankunda Patrick. Ni ukuvuga ngo uwo mutipe Irankunda Patrick no kuba mumbona gutya kuri kamera kuba ndi hano gutya just no kubera we. Yego. Niwe wakuzanye muri bino bintu. Niwe wamfashije kugera i Kigali kandi until now. Siri nawe aracyagufasha. Yego. Yes, ni iki kintu cyagutunguriye muri buno buzima wajemo hano muri social media utari witeze? Ikintu cyanunguye nabonaga nyine mbere numvaga ari ibintu bya danje. Yes, ariko nza kubona ari ubuzima busanzwe ariko bitandukanyeho gato bitewe nuko iyo biba bisaba kwitwararika. Ikindi kintu nabonye nasanzemo ibi staff bibamo amafaranga iyo byaguhereye. Yego kurusha uko nabitekerezaga. Ushatse kuvuga ngo nta kandi kazi wakora uretse ibingibi biretse ibintu bya social media? Waramutse waragakozeho biragoye nyine keretse wenda ubuzima wenda sirikaraga ariko nyine iyo wagakoze ukarya amafaranga yo muri social media. Akandi kazi kose wakora n'ubundi wagakora uri board bya hatari. Yes, hari umuntu wakubonye muri zino video waba yarakubwiye nabi cyangwa akakomishoningaho ibintu bitari byiza? Uwo muntu yakubwiye ikigenye n'iki uramuhiye message? Yaranditse muri comment n'abantu babiri. Wa mbere yaranditse muri comment aravuga ngo nabera mbonye umuntu itabi ryahaye ubwenge ryahaye imirongo mizima. Ngo wabera ngabonye umuntu itabi ryahaye imirongo mizima. Beze uwa kabiri undi mutipe nakoze bora yitwa Mukadata mani umujama ajya muri nunza ajya abigira saga ndende aranuka ni bogisi ngo ndi igicucu ndi ikigoryi arambwira ati ababyeyi ngo nkabo nkanjye narezwe na Mukadata mfite ubuzima bwiza kandi kubera we. Aravuga ati ba Mukadata bose nagari bagize iki nyine biramubabaza kubera ko navuze Mukadata. Biramubaza bya hatari imana aranuka bya hatari. Yes, ku buryo duhuye muhe message. Yarandenganije. Yes, nubundi nimba biba nagari we nagomba ndi kubwira Mukasi ahubwo ndi kuvuga Mukadata wanjye muri rusange ba Mukasi b'abantu muri rusange. Yes, hari ibintu njya nifuza kubaza nk'umusore turabona ari iki ubona kibangamira urubyiruko mu gutera imbere? Ibiyobyabwenge. Ubwo nimvuga ibiyobyabwenge bijyana n'ubusambanyi. Yego, ibyo bibangamira urubyiruko nibyo bya mbere. Yes. Ubundi ikintu cya mbere umuntu aba agomba kwirinda nk'urubyiruko ni ikigare, kubera ko ikigare ushobora kubura umwana wa pasiteri ariko wajya mu kigare ukisanga wanyoye inzoga nyamara wari umuririmbyi muri ADPR. Iyo unyoye inzoga rero n'ubundi wisanga n'ubundi ndumva ngo inzoga n'ubusambanyi birajyana. Iyo wagasomye mu masegonda urasinda, mu masegonda ugaterera isaro ubusambanyi, mu yandi masegonda sayifirisi na sida bikagusingira, mu yandi masegonda ugahita usamba. Byaba byiza rero agasembuye mugasabiye cyangwa se tugasabiye abasenga n'abasara kuko nagasimba poisonous kubumara. Yes. Yes, mbarumbwire boyfriend amafaranga yawe amarwa niki? Ubona ari iki gitwara amafaranga yawe cyane? Ni konsuma ni famille. Yego. Amafaranga famille ni yarya. Yego. Yes, ubona hano ari ikihe kintu mu buzima bwawe byibura uhuye na president w'u Rwanda wakwifuza kumusaba ibintu bitatu wamusaba? Namusaba mbere na mbere kwiga. Yego. Urumva iyo ugiye kwiga hashizeho
uko hari ukuboko ari ujye mu kuboko kwe uriga pe. yego Ikindi kintu namusaba urumva iyo bahuye ubuzima bwanahindutse already. yego Yego. wamusaba kuko aguhindura ubuzima uhuye na perezida. Yes, ariko mbere na mbere nkiga. mbere na mbere ukiga. Yego. ubona mu by'ukuri ubonye nk'amafaranga nka miliyoni nk'eshanu umushinga wa mbere wakora ari iki? nka miliyoni nk'eshanu umushinga wa mbere wakora ni nk'uwo? Umushinga wa mbere namanza nubakira iwacu. wanze ukubakira iwacu. Oya, namanza nubaka nkubaka iwacu. wanze kubakira iwanyu wanze ukiyubaka. Namanza bafite aho kuba, namanza nubaka iwacu kubera ko ubuzima burahinduka. Arikumva ariko iyo ufite iwanyu, iyo ufite ahawe. sobanura iki kintu, wabanza ukubaka iwanyu cyangwa wanza wowe ukubaka iwawe? Namanza hoye iwacu harubatse. iwanyu harubatse. Yego, namanza nubaka iwacu. iwanyu. sobanura abantu bari kukureba. hari iwanyu, hari n'iwawe. Namanza nubaka iwanjye ariko nkubaka iwacu. Mu gace k'iwacu. Ukubaka mu gace k'iwanyu. Yego. icyo cyo nashaka kumenya. ni ukuvuga ngo wabanza ukiyubaka ariko ubaka iwacu. iwanyu. Mu gace k'iwacu. amafaranga akaba arashize miliyoni 50. Oya, narumva ntabwo nakubaka inzu yo ngiyo. Yes. Ikindi nyine ubundi nahita ngoranonza materials zose zifashishwa muri ibi bintu turimo. Yes. Kubera ko ndi hano kubera byo. uri hano kubera. Yes. hari ikintu ubuzima bujya bugukoresha kubw'agahato ukanga ukagikora? Yego. icyo ni igiki? Kubabara. kubabara. Mba numva nahora nishimye ariko kubera ubuzima nkisanga nababaye. wumva ari iki wabona cyahora kigutera kwishima muri wewe? Amafaranga. amafaranga atera ibyishimo. Yego. ese boyfriend, amafaranga atera ubukene cyakemura ubukene? atera ibibazo cyakemura ibibazo? Akemura ibibazo wanjye akemura ibibazo ariko agateza ibindi. agateza Ku ruhande rumwe ariko kuri njye yakemura ibibazo. Ntago ashobora kunteza ibibazo. yes boyfriend, hano ku isi ugize amahirwe yo guhura n'Imana. Imana turabizi ko ishobora byose. Yego. uramutse uvuze ngo mugahura ukavuga ati nsaba ibintu bitatu, mpindura iki nongera iki muri ibyo bintu bitatu? ndahindura ibintu bitatu mureho ibindi bitatu. Yego. wayibwira ibihe? Mbo. icya mbere ishira ibintu bitkuru ku mubiri se. hano ku isi nta kibazo. Hano ku isi muri rusange. Mbo. yakuraho imana yakuraho ishireho. ni ukuvuga ngo ni ibintu bitatu irabijyana igarura ibindi, buri kimwe kiragisimbura ikindi. Yes. yakuraho kurwara igashyiraho ndikumva ibitaro rikumva igahita ibihindura ikabihindura igahita ibinuka nyine aho kwishimishiriza. Mbese aho kwidagadurira. yakuraho kurwara. Yes. Noneho ibitaro ikabihindura aho kwishimira, aho kwidagadurira. Yes, kubera ko umunezero buriya no wa mbere. icya kabiri mbo icya kabiri yakuraho ni amashuri. Yego. ikongera iki? Noneho amashuri igashiraho umutekano. Yego. Kubera yuko ubusanga abantu bize uri kumva nibo basamutayemo akenshi. Nge nagize nk'amahirwe, ntago nabyita amahirwe, nabayeho Uganda. Ariko nasanze uri kumva abize nibo abize kugira ngo bakemure ibibazo by'abaturage, ahubwo nibo babateze ibibazo babakenesha. Yego. ni ukuvuga ngo yakuraho amashuri igashiraho umutekano. Yego. Icya gatatu mbo icya gatatu yakuraho ibisindisha igashyiraho byose yakura. Yamara gukuraho ibisindisha igashiraho se yashiraho ikira. ntago bizi byose kabigira amata. yabigira amata. Amata ikibazarga bwariho ubwo no gushaka ikintu kitariho. Nubishye ikintu kitariho nyine kitari hano ku isi yumva cyari gikenewe. Yes. Mbo yakuraho ibisindisha igashira abamarayika ku isi bagaragara.
bagaragara. Yes, kuriya tujya nko mu kabari tukajya tujya gukora mu ntoki za marayika. Najya njya gukora ku buri mugoroba, najya njya gukora mu ntoki za Gaburiyeli. Boyfriend barubwire uyuza kuvuka uri umukobwa kugeza isaha uri gukora iki? Ntarize wenda nk'uko ndi ukaba waravutse uri umukobwa wenda nk'inzozi zanjye oya nari kuba ndi umugore ubyaye kangahe, kubera yuko iyo nza kuba ndi umukobwa kumva abasore bari kujya bangwanira. iyo kuvuka uri umukobwa abo basore baba barangwaniye baranjyanye. umeza kuriringira ari wewe ari cyo kintu wumva ari gukora muri buno buzima. Muri ubu buzima mbona mfite inzozi zo kuzaba umunyamakuru by the way. Yes. Ikora introduction hano turebe. Nose ubona amashuri mwishuri se tukura y'ubwenge cyangwa tukura y'ubumenyi? Dukura y'ubumenyi. Mukura y'ubumenyi. Ubwenge baravuga ngo burarahurwa. Ubwenge burarahurwa. Ariko ntago mbyemera gutyo. Ariko nk'umuntu wavuze ngo akabando k'iminsi ugaca hakibona buriya yarashatse yagaciye byagenze bite? Umugani w'uciye byagenze gute? Icyo bushatse gusobanura buriya akabando k'iminsi ugaca hakibona biba bisobanuye ko uri kumva ibyo ukora byose gukora ni none. Nicyo bisobanuye gukora ni none, just now aka kanya kumva ntago ni nko bavuga ngo bucya bwitwejo. Yes, wenda uyu munsi ubikora ugifite akanya wowe rero ngo uzakora ejo ntago wamenye ejo ari n'igihe bwacya uri kumva aho utuye imvura yahajyanye. Umva muganira buke ari mu station byanga benoga nawe yarishimishije. Boyfriend natarutse hano mu Rwanda mu masomo hano hanze hari abahanzi ujya wemera Samutayemo nkawe urabona uri boyfriend uvuga imisigo uvuga n'ibiki byose sibyo ahantu hose urisanga ukanisanzura nanjye mbaye musizera. Yes, urisanga ukisanzura warangiza ntabwo usandaguza ibyo usanze ariko oya nawe mbisandaguza. Yes, ufite ubushobozi bwo kuvuga ati ngiye gushyiraho abahanzi, ngiye kugarura abahanzi batatu bagiye njyana n'abandi batatu bari hano mu Rwanda, wajyana nde ukagarura abandi? Najyana nde nkagarura nde? Abahanzi batatu mbo mbere na mbere nazana Amaji. Ibaze ko Amaji the Black wamuzana ndi kuvuga mu bantu babuze ubuzima. Mu bantu babuze ubuzima oya nta muntu najyana kujyana byo wapfa byihorere. nawe wajyana kugarura. Yes, nuvuga ngo nta muntu najyana ahubwo nabagarura ugasimbuza ndetse oya nta muntu nasimbuza. ubwo nuvuga ngo bariya wabarekera rero ukagumana abarahanga. Oya Bravani yaratubabaje. None wakubwiye ngo ugarure Bravani wajyana nde wamusimbuza hano mu Rwanda? Namusimbuza Prophete Joshua. Prophete Joshua ari wamusimbuza ukagarura oya kandi ntangagarura Bravani. Yes, Prophete Joshua kandi Prophete Joshua bari kubaha amafaranga. Prophete Joshua bari kubaha amafaranga uri kuvuga izi no necessary kugira ngo tumuvuge agiye twamuvuga ngo disi wa mukire yagiye. Ya Prophete Joshua buriya nanjye buranyifashe. Prophete Joshua ubwo ahubwo kugira ngo oya akanzagakata uko wavuze Prophete Joshua nzagakata. Yes, ubwo nabo ngabo Avenosia. Yes, ubwo nuvuga ngo ubwo abo ngabo ni wabonyine mu bagiye umva bagora ni Bravani. Yes, nta bandi sinuye no rumva na muntu wese wagiye yari afite icyama, yari afite biragoye uri kumva gusa umuntu wese wagiye ku bwawe iyo nta kintu umupfa bwo yakaguye kugaruka. Ariko niyo yari yamwamugipfa si ngombwa yuko umugira iki. Erega buriya iyo apfuye igihe cye kiba cyageze. Ariko none uvuze ati igihe kirageze hano ku isi ntihavemo umwe hagarura uwagiye bagobwa ubwo bushobozi. Ubwo nuvuga ngo wabarekera ukagarura Bravani wenyine. Mhoya urabumva bose nabagarura. Bose babagarura ukajyana bose wakwibagirwa nyirizina Jay Polly. Nose bwo Jay Polly wamusimbuzana hano mu Rwanda kugira ngo agaruke hagira undi upfa. Nta n'umwe wapfa. Urabona ibintu byo kwica mani wa reka tuzapfa na Prophete nuko birangiye atamaye.
na Profete nuko buriya tamaje naho ubundi ubwo ndamutaginze Profe nanjye ma Profete nawe ntabwo yes nose okay hano mbwira abahanzi batatu hano ukunda Amaji Riderman wa kabiri mvuze babiri urusha batatu nshaka batatu Amaji no wa mbere Riderman ari impamvu ndi kubavuga gutyo uri kumva bivuze ngo ukunda n'indirimbo zabo zarimwe zimwe na zimwe ndazizi ku buryo naririmba twarimbana ijambo ku ijambo uwa mbere Amaji uwa kabiri Riderman uwa gatatu uwa gatatu se buriya nindera nabo gusa urumva nabandi nyine biterwa n'uwasohoye ingoma nziza ariko abo ngabo ni ku mutima yabo ngo ni ku mutima ngiye muzabuzi wanaririmba indirimbo yabo imwe ikarangira Amaji Riderman babiri se ko ari rap gusa hari icyo se ntakitwaye nose upfa kuba arizo ukunda na Melody Bruce Melody aha ugiye kwambara izi headphone noneho buri muhanzi wese ugenda uririmba indirimbo ye sibyo urayikina mbere kuyumva ariko niyo mpamvu wambara izi headphone sibyo yes nganze nyatse urahera kuri indese ambara izi headphone mpambike izi headphone kabago kanjye batabona ko intoki zitariho se burya yacitse intoki my brother sorry kabisa sorry rwose ntabwo nari mbizi ko nta ntoki ubwo ufite ubumuga bwo kutagira intoki niko kibazo ntabwo mba meruka kumva indirimbo mba narazibagiwe oya wowe urayimbwira indirimbo ivuga ngo ya Amaji yitwa Imizigo mfite imizigo ye fwezerage Gukira ibyo bwasika sigo Mizigo, mizigo, charge no mizigo, mo mizigo, mo mizigo, mo mizigo, mu mizigo no kuniha gusa Salamaho na Majime bwira fiye pare azire ku cyangwe ase tupapaye tujye kwica icyaka nabyiso nabaye nabyikanatwaye nabyikasi kami kandi smeya kandi simba feba simba saba sheya ahubwo ndabaha keya nk'ababyeyi banjye muze tujye mu mizigo amanika mu mizigo champa chaguremo chajeje ziko mu mizigo chinyama chika mu mizigo chebe mu mizigo chibe mu mizigo chibe mu mizigo cha mu mizigo shabe mu mizigo che mu mizigo che mu mizigo che mu mizigo mu miguruka kanyahina kaguruka mwe nyamwihina kaguruka mwe nyamwihina furi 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 jibya bisunga ishoro amanywa turanywa icyuki cyago twangacanganya kumbi ndi umusaza disi ngirindezi diti abana bose basa n'abamisi kapitene atera umutoma ngo ubuzima arabwonona
iyo wajyanye horo tugapampara tugatembera mba numva yeze tunaniyezi mu misigo lokto n'umusigo rokumino dimusigo rokumino n'umusigo lokimino n'umusigo roka n'umusigo lokitsiki n'umusigo roko n'umusigo roki n'umusigo che n'umusigo ngo kuruga ngo n'umuzigo ngo kuruga ngo n'umuzigo. Okay, indi ya kabiri none Riderman kunagera mwambike Riderman horo niyo yes yaje sindi yo nkwiye gusenda namaze abandi bibaza ko basinzi batajya baririmba. Okay, ngaho tega amatwi wumve. Yes wagiye ndikumva ndi hayi ndikumva wagira ngo ndi kuri top byarisangiza ngakumwe zuzu yagize akica bobo zantagije ndakanura muri kurunguruka ndikumva nishimye ndikumva ndi hafi ya kuguruka maze nkajya mu bicu sinzi nimba ndi kubiterwa n'umuziki cyangwa se picu. Byatangiye turi kwa mutankana turi kurya ibintu ibyo nagutongana ibisumizi byariho birapakasa muri stage nakuregeza ahubwo nikasa nyaho gato tujya kwiyakira 1 2 3 4 5 birashira turakomeza turenyegeza ikirori kirasha turakinyekanyeza byeri nyinshi ubana benshi Babylone bibagwa kenshi impumuro ni polo isaha ni polo inkweto ni polo abana bambonamo polo nari kumwe na polo guhera ninjoro aka kanya mbonye wagira ngo ndi holo asiwe Riderman ceceka uvuga ubugambo bwinshi buzanatuma useseka ari njyewe ari nawe ninde musinzi nyawe wanyweye ububyari 20 urasinda nawe ngenda cyari wese mu kunywa ndatinda uribuka yuko kwa Kamegeri twanyweye byeri agasiga ibiceri by'amavide uribuka yuko twanywereye ariko ntituhatinde wasanga utanabyibuka wanariwe ntiwanageneye ma utanabyibuka ijoro ryose ryari ryanjye wahitinze wari wamenetse ibyibyo by'akaga ibyibyo by'akaga ndabahamagara ariko nyina wa Yezu waragowe wakuvugishaga nandidamugimiza ba ariko hari nashonje bro isa ni poro inkweto ni poro abana bambonamo poro nari kumwe na poro guhera ninjoro aka kanya mbonye wagira ngo ni holo. Yes, indi ni iyi sigaye azge Abu Dhabi Bruce Melody ni Bruce Melody Abu Dhabi Abu Dhabi ngomwiki wagadugu ngomwiki tangazo kwa dunia mama tangazo kwa dunia mama tangazo kwa dunia mama tangwan we were want happy together from the city our goals were set together give name her daughter I had the dream of growing old with you I cannot believe you left me big night you said
Man, see you didn't money you said you have, but no. Many girls were crazy for me, but I left them for you. Okay. You remember loved it to drink beer, but I left it all for you. Angelina mama, Angelina yeah. Angelina yeah man, Angelina yeah. Chereka wagufata. Niko barumbwira izo ndirimbo mereza headphone zanjye izo ndirimbo wazigiye wana nje maye ndarenze uranarenze byo nuko yes uranarenze yes reka dusoze ndagushimiye wowe wabashe kuma uyu mwanya nkushimira nayo twatangiranye iki kiganiro ukaba ugishoje wamwumvishe ni boyfriend nk'ibisanzwe ariko reka abasezere neza nk'umuhanzi nk'umusizi yes naraye ndosundora indoro ngaho ngondira disundora iyo ndoro kuko iyo ndoro darling niyitumitiyo yagahago kinda yanjye bandende twajya gukina gahinde ntinkudondadonde nk'inkoko ya dendo mo bebe ndashaka kundubika mu kiyaga kandi ukandoha nta miyaga ndogana imbaraga nk'injaga sinjya mushandi nka byiringiro ragi nanabigambira imbere y'imbaga ndakubaga niyo wabungana n'imbogo mo bebe nituba turi gukora urubyaro ibintu arabari bye ubu nibye pyinyuye nta mbyiro kuri ngewe imvugo niyo ngero ndashaka ko tubyinana nk'imbyine ebyiri gusa nukurure mwiza urakabyara ubyaranye nanjye shahimwe yes ingura kabyara ubyaje inka nanjye reka nkubwire nti nkubyo nkubwira unyumve kuko ibi bintu biramvuna nkundira unyumve rwose ukunda pfukamye amavi yanjye yabaye nk'ayihene ukunde ukore subscribe ushare commentaire kugira ngo tujye duhorana muri kino kiganiro utazajya kandi wumva ayo wengewe ciao